bakubenze witakaza ibyiringiro. Si we wa mbere babenze nanjye barambenze. Urabona hari icyo mbaye se azi kubengwa bibabaza. Neno we uba wanashoye ngeretse ko bambenze ntacyo nashoye. Shobuzaro basore barashora bakabakuza. Atareka mubabare mufitigi. Muba mwanashoye mwaguze za mitiyu. Mwashoye mwabajyanye muri Expo. Naho nje namuhaye agahumbi konye. Mwana ishimwe katambenze. Wona haya agahumbi ariko ubona kuzagaho we wambenze. Yarangaburiraga nkanamusuraga. Yamagana igikoma nk'inywera. Ubuzima nari mbayemo yarabuze. Najya gutaka mutuzi twisabune nkajya kwifurira. Twadusabune tuba turi gushira. Yabaga kwa nyirasenge. Tubabwiza ukuri. Ntugashore gusa utamubwije ukuri. Nana kubenga amenye uwabenze. Nana kwemera amenye uwo yeme. Yabyo kujijisha mwagiro n'ishamusha ntuyimare. Yisekura amenye ko urya. Amenye ko urya. Nahebyo kutujijisha ejo bakaduhamagara batubwira ko urya ikiro cy'ubugari. Yisekura. Urumva muhungu we sekura mwana. Wikwaka agafanta gato akacyariti kugifanta bitariti kurakiza. Ebana kubiteseka. Avuga ati kabisa bogari iri kwindambagiza ebana. Irasekura kabisa. Irasekura sekura mwana ko ni handana yazagukuza wanabisize. Wanabisize utana bimaze bisekure. Azagukuza waranabiri. Uzi gushora yawe kanakubenga wanabisize utabiri. Nibiba ngombwa wakanateka ubishyire mu bitaha. Navuga ati kabisa sheri wanje ntago yaya arabitaha na mwana. Ko turi kurwana intambara z'abasore barambagije batarya bakagera mu rugo bakajya barya n'ibyaraye. Ibibazo turi guhura nabyo. Gatangira kubari mu biro by'ibirayi ko byashize kandi ibiro 30 twaguze bije undi bishize gute turi babiri. Si wowe bisekura duteze imiyaga sekura bamenye y'ukurya babimenye. Nge harabizi ko ndya